Tuzo biterike nshimimana iyi kipe niyi. Ubwo se urugira ha ibintu byose byashobokaga amamiliyoni n'amamiliyoni ararokirita azana abanyamahanga azana iki anagirwa ahabwa n'amahirwe yo kongera kwitorora kuko igihe cyose yarabaye muri AS Kigali no mu butoza bwo mu Rwanda muri rusange nta kintu yarayibitseho kifatika cyatuma yubahwa muri ayo mahirwe mu minsi itatu ya shampiyona abona amanota abiri nayo yamugwiriye ya kado nk'iryo kuri APR ni umuzamu wari mwihereye tuvugisha ukuri iryo kuri Bugesera kugira ngo abonye ko ari uramuzamu wa Bugesera bambe umwataka wa Bugesera wuje ibitego bine imbere y'izamu cy'itobanza bivuga rero ngo kuri muri etat normal de choses n'ubwo biza kugenda neza uko bya n'ubwo ngo ubu ngubu AS Kigali ifite 0-9 n'ubwo ngo ni ikipe yatakaje amanota nta n'icyizere itanga noneho kugira ngo iyi kipe ayitsindire nta mananiza nta muntu iyi kipe yapfubye yino juru n'eshatu yakoze agashya agi Bugesera kwirebera match afite match yakagombye kuba ariho kwikonsantara icyo nacyo ni iki ni cyaje ari gaheza bose ari finale ariko yatitira imirambabaza ngo yarapfubye ubwo rero mu mikino irindwi yikurikiranye tubaze ibitatu ya shampiyona n'irindwi yose muri rusange nta ntsinzi irimo minota 90 ahubwo turacyumvikanye ijana ku ijana akaba yaba yungirijwe n'uwitwa Uwantare Ismail Jean Marie n'umutoza wa Gicumbi ufite 0-9 nubwo ari mushya muri shampiyona ariko uyu mutoza ibyo bikabi ndetse byanatumye muri Gicumbi umwungeze abaye yirukanwa kugira ngo amuhe amahirwe buriya arasotera isuka nawe kamarade bamuhaye imikino itatu adatoza Gicumbi se aricyo mugayeho umutoza wa Gicumbi ahubwo nuko bazirikana nta muri umuntu w'umusaza bose ni burya bari abasaza ubwo rero Uwantare azungiriza Eric ahubwo sinzi uburyo bazapanga iyo kipe abantu babiri kuko na nuwa heroes bita Hansoni umunyaswede yaje afite impapuro zo neza wa muntu neza umuntu ari kuburana rwa rubanza ahandi afite yaburanira wa mutwe washakaga kugira ngo ucungure abantu afite lisansi a yagize atya yarafite impapuro zose zishoboka ariko urubanza umenye yararutsinze hari ntawamenye yarutsinze byarangiye bite uyu wona afite lisansi zose uzi izitwa ngo ni apro izitwa ngo zagize gute kandi za yepa kuko ni umunyaswede w'umusaza wazamuye abakinnyi bakomeye hari iburayi ubu rero afite rimwe ku icyenda nta kimenyetso kimusiga arusha bano batoza bacisha bicaye ubwo rero abo ni abatoza babiri kuko umutoza ari mukuru yungirijwe n'abandi babiri ubwo nubwo ngo mu mikino yose baba bafite ntabwo barengeje abiri ku batoza aricyo mwumva hari abatoza ntabwo ahubwo nta n'uwabahakanirega twaje kuvuga tuti nta kipe yabaho idafite umuntu uyifotora uyivugira umunyamakuru wayimenyekanisha ibikorwa byayo dushyiraho witwa Dalton ni umukobwa ufotora kuri stade wirabura benshi bakunda kumubona icyo yazize uriya munyamakuru nubwo ari mugenzi wacu twe tuzatugira yazize kuba yarakoze geste itari nziza ayereka abafana barabikiriye rusumba izindi ni igitutsi kizwi mu rwego rw'isi ntabwo ari hano mu Rwanda kije bwa mbere biro nababaje ku bari bapanze ngo no kumuteye misese me by the way tegera hanze bakamutsibura ariko icyo kintu nongere nyine ntabwo ari byiza ko abafana ari byiza abafana ba APR yadukoze ibyo turaza kwihanira impamvu inzego zibaho ariko turamugaye cyane n'umunyamakuru impamvu y'ikipe yapfubye y'umunsi wa nyuma y'iminsi itatu ya shampiyona ntawe bawurwanira aho nawe ndumva nta kintu ku munyamabanga w'ikipe kwa kwita nk'umunyamahano wayo yaba ari Karangwa Camille kuko uriya munyamakuru usibye ko ari umuvugizi wayo n'ubundi ni umubeshyi w'iriya kipe kuko iyo kipe urumva niba ariwe uwe ubonye nubwo yaba umubeshyi wayo wa Dalton yaba ari umubeshyi wayo kugaragaza ibyo idafite kuko iriya kipe urumva yaba ari ikipe yapfubye nta bintu bizima yabifite Camille rero Karangwa ni umunyamahanga wa Gicumbi unabyiyitirira kuko ubundi benshi batubwira ko birabakora hari we esi na Karangwa nabuzindutse mubaza kuko urumva bintu nk'iyo tujye kwikora ugomba kubaza na nyir'ubwite na majese Karangwa bimeze bite ni we esi gi ati oya esi gi ni birabakora kuko namubwira ngo dufite ikipe yapfubye ya juru n'eshatu ugomba kubera umunyamabanga ukaba wayibera wayiraburiza ubundi umunyamabanga wabika amabanga ariko yagiye yiraburiza byaje kurangira ari Karangwa Camille muramudisikitaho ariko arambwira ati ibyo ati mu bitahanzaza mu ikipe ati munyitege ati mwongera gusohora ikipe nzaba ndi mu ikipe y'intoramo ibyo ni ibintu rwose yavuze ati ngiye muranyitiranye hari abantu banakunda batananga kritika kubwira ukuri ati koko ibintu ntibigenda 0-9 nta ruvugiro ntaki ati ibyo mwatuvugaho byose birumvikana umuganga w'ikipe rero twasanze ari umuganga nawe wa Gicumbi yaje ku kibuga nta miti afite hari umuntu arumbwiye kugira ngo tugendere hamwe ngo umunyamabanga ubungubu ngo uriho ubu kiyovu iyobowe by'agateganyo n'uwo bita bushayija
Ubaze neza ariko ngo nubita bushayisha ubwo arajyara hejuru ikipe arayibyimba rwose ni ubwo urumva ari umuganga ikipe zose zigira abaganga twabonye umuganga wagira umuntu yari yizeye barahamagaraga ndaze mu kibuga niba ariko nta gikoresho yari yitwaye ibiro by'ama first aid turakazi kakuma kariho kakabokisi kameze nk'agakapu kariho nk'igakarito kariho umusaraba kerekana ko ari first aid ni ukuvuga ngo kaba kagombye kuba gafite ibyangombwa by'ibanze mpamvu bagahita gutyo mu cyongereza first aid byafasha kuba waramira umuntu cyangwa se wagoboka umuntu ako kanya nk'ingoboka dusemye mu kinyarwanda ariko byarazaga agera nko ku murongo akabona nta kintu afite akibaza se ndajya gutira ibikoresho y'iryo ndagera gute ukabona arasa nk'uwezita kugira ngo umusifuzi atinde mu bwete basi busubiye ndabona umuntu abyutse iyo kipe rero yayivura ariko sha cyangwa se reka tube ko yayitererana aho kuyibera ingoboka umuzamu rero twaje gusanga ni Ndori Ndori ni umuzamu wanyuze mu makipe meza menshi anagira ibihe byiza mu kibuga ariko Ndori urya bine muri match imwe match ya Musanze na Mukura niyo match navuga ngo yabayemo kuseba cyane ku muzamu ibitego byinshi bine ariko ikibazo we na Bakame baracyadiskita ku mwanya ubwo byose byaterwa n'umutoza w'abazamu umugabo wa Peri kuko nabwo asobanura uburyo umutoza wa Peri umuzamu wa Peri akora amayerera amwe cyane cyane kuri soruti yisubiramo kandi yashyirishamo ikipe mu kaga ubwo umutoza w'abazamu wa Peri wa ntubibazwa ubwo rero ubwo mugabo yatubwira niba dukurikiye atwohereza ubutumwa tubwira hagati ya Ndori na Bakame muri iyi kipe yabanzamo ariko Ndori igihe niwe kushoboye ya mbere nimero ya mbere Ndori ni umuzamu witonda n'uburyo no muri karate mu buzima busanzwe n'umuntu ubona atuje n'iki ishobora nawe kuba yabaye mu bindi byanjye nawe ari nk'isi yamubanye ndende ariko ubundi ni umwana mwiza ariko ntibimuza kujya muri iyi kipe kubera ibitego amaze ariko barimo bavuga ngo amazina ye muyandike neza wa munyamakuru mwavugaga w'umuvugizi ngo yitwusa na se Anita ese azwi kuri rya ravuze ariko tunini byo rizwe ngiye tunadiye ariko nyine mu makaritsi n'ibyo bazi okay ko rero ngibyo nguko ubwo rero umutoza nawe twa muvuze w'abazamu iyi kipe rero kuri kabiri hakina Peter Otema akina kuri kabiri Kabugesera ariko yi ibaza umukinnyi wibagiwe imyaka ye agatinyuka gukora ngo monte yagera akajya gukora mahajabu ku munota wa kangahe yaramaze kurya umutuku atsindisha Bugesera ku match batagombaga gutsinda kuri match ya Pere abantu barabyibuka Peter Otema rero ndumva nawe niyo karita itukura n'iki nayo mahano uyu mwanya ntawe bawurwanira kuri kabiri ntawe kuko Rwigema Yves yashatse ku mwaka wa gicumbi birananirana byananiranye kuko uriya we yakoze mahajabu kuri kane hari umugabo wari urahindukiza umuzamu bura Ndori nubwo atsinzwe ibitego bine hari icyo yarashwe n'umuzamu umukinnyi witwa Dani uyitsinze nyine Dani abantu bundi bamuze no muri mukuru kwera hakinnye buriya atajya mu kipe ya Musanze ariko umwe n'uwakinnye mu minsi izaba zaba bamaze kurenga umukibi ikibuga babuze no n'ikipe muri bine yikubisemo kimwe rwose cyane kabisa nuko ngo urumva ko izamu rya hafi n'ibyo ateramo hakaza kuri gatanu umukinnyi bigaragara nuko afite ikipe yabasha barara hari imbere bagerageza kwataka ariko nawe ni icyambu rwose nka cyakindi kimombaza yitwa Rubibi Bonke ngo defense ya Bugesera wino minsi yowe yari muri Sanres baramubwira ati rero turabona byarakunaniye warashoye igendere agiye sinzi uburyo yapirase hari ya Bugesera ajya kubatuburira baramwemera muri no minsi we defense central ya Bugesera ubona ko ukina mu wenyine wironde Jacques ni rwose ahubwo umutoza ajya yiruka kuvuga ati nyaboneka mwibuke ko nta mu defenseur dufite mu byibukiranye bironja muganga Noel wa Espoir nawe wabona ko akina kuri gatatu k'ikipe n'umukinnyi kimuranga yo umucitse agenda yiruka no kwirukanka ntagushyikire ahubwo reka ngombwa akagenda kurura n'ejo bundi yakoze penalty kuri match ya Rayo nuri yayitwa Noel irindi zina zindizi ariko iyi kipe ayibuzemo kwaba ari ukumuhemukira kuko iyi ni ikipe turi kugira ngo abayumvamo nibura bikubita agashyi bazisange mu ikipe nibyo gutunga umuntu hano yapfubye ejo ukabona yapfubutse nta muntu upfa ariko kuri karindwi haraza nanone mugenzi Cedric wa Musanze waramubonye ariko eramese umukinnyi ugenda akambakamba mu kibuga ukibaze se uyu muntu bimeze bite ni ikibazo ki genda wewe ni imyaka niki ariko imurani nawe uko ntahanutse hejuru gato mirafa akamufatanya umwanya gataratu k'ikipe yahatera arimo rwivuga ngo gute kuko n'umutoza ahise avuga ko atazongera kumukinisha uwareyo urumva rero nk'uwo agomba iyi kipe agomba kugenda nibura atwaye ku gahigo mugero Walter wa uriya mugande waje ku cyatsa Walter wo muri Gicumbi zatinya umukino ku munani iyi kipe yabonye n'ibyangombwa tuzi barwana nayo kibaza se uyu nguyu ntiyashobora kuba yarikoraga nk'akazi k'ubukarani kandi yaje akabya nk'ishyaka bavuga ngo hari umugande ngo waje ngo abonye ibyangombwa
Iyo kipe ku munani yahatera mu gihe hari umukinnyi w'umuhanga wanyobewe yakinnye match twari twagiye umuhanga avamo nta mupira akoresheje akojeje iyo wakina no gufunga umupira ntazi kuko yari yambaye nimero 9 ariko yakina ku 10 hit team yakina inyuma y'abataka yitwa Joshua yitwa Joshua ngo ari n'umwarimu hari za kibungo rwose urumva mu mwarimu akavuga atirekanye gutubura abantu b'imwe abari muri za kosi ni sina hari namakuru avuga ko abudashaka kuba yamwirukanye bitewe nuko ngo abafana bo ubwabo ntibamushaka ariko ariko abafana bari babijuta kuva turi umuntu ari mu biti bamukuyemo nta mupira n'umwe akoje yayisitaragaho ibaze ariko gukina match ukajya ukajya abantu basimba bakiri kare abudu ariyo yifashe kukananwa avuga turi umuntu mwarimu ngo ntiyanyigishije akancangira hari undi witwa Kavati wo muri Sunrise rero kuri nawe yaca ku rundi ruhande ari Nosa ndetse yitwa Nosa ariko Kavati ba Kavati rero bahagiye mu bapakinye n'igihe nako burayo yose imyaka ra kandi ujye ureba ba Kavati nabo ntibatera imbere bagumiyo tumva ari uwo nawe kuwa Sunrise nta muntu bamutangaho ikipe rero mwatakawe n'isugira Ni sugira rwose ntitugiye kumusambira umutoza mugirira icyizere ahubwo atuvuye mu mavubi bigira icyo ukora ahageze icyo yamukoreye ni ugu na penalty kuyigeraho byabaye intambara naho ayikubitiye ubona ko ari mekanike arayirata noneho mu mikino itatu noneho ntanakigaragara no muri ba bana bazamutse muri academy ntakigaragara muri 11 yumve ko ibintu ari gukora ari ubutubu cyangwa se abafana batubari kumufata nk'ikigwari mu ino minsi yakagombye kuba tugenda tunareba ibyo yakagombye kuba akora atakoze kuko hano ni ukuvuga ngo iyi kipe tujya kuyipanga twarebye umuntu ni iki yakagombye kuba yarakoze ariko atakoze aho ngaho oya nibyo ese yitwaye ko byari bikwiye cyangwa yagiye munsi y'ibikenewe cyane ndetse hari umutarama n'umbwiye ngo sugira ngo arusha abakameruni ba ayi Kigali uvuga ko hari uwatsinze igitego ntabarusha n'umwe utukubera iki ariko erega sugira ikibazo sinzi ikintu kimeze cya club ariko muzabicunge neza yitwaye neza muri nationale Ibenga aramugura ageze muri Congo Ibenge niwe wabaye uwa mbere kugira gute kumwirukanira urumva uzi ko no muri Congo bari baravuze bati ibi ni ibiki n'abafana baravugaga bati nta mukinnyi w'umunyarwanda tuzongera gushaka hano kuko erega sugira bahushije abanyarwanda n'ibintu yakoraga n'amafaranga bari bamutanze miliyoni zigera muri zingahe ikipe rero urumva sugira rero ni ikubita gashyi sugira si ukuvuga ngo iki ngo abantu baramwanga ariko byihura sugira uburyo yitwara muri nasiyona none se umukinnyi w'umuhanga w'umwataka bibaho koko kwanza mbere yo gutsinda muri nasiyonali arabanza akigaragaza muri kirebe rwose kuko no muri nasiyonali niho nako muri kirebe bafitemo ibitego byinshi nyoberwa kuko nuko bazajya bamuhamagara muri nasiyonali nta gitego agira bazajya ngo ajye agakina ahubwo azashireduka n'uwo mwanya wawe ubwo se tongeye no gukina ashobora kutongera guhamagarwa ubu ngubu igishoboka sugira nagende yikubita agashyi mu myitozo ya PL mu mikino agarukemo ubundi sugira yagombye kuba ari mu bantu bahatana ibitego byinshi ubu akaba ari muri bitatu nka kuriya kwa uriya mwana twashyize kumva bamutegeye barimo barabika umuntu nziza uriya bita Kamoso w'imuhanga ufite bitatu iyo rero ni sugira agombye kuba bifite mutebi ukujya kumva ngo mutebi ngaru inzoga zishe mutebi ngarusha sugira ngo ibitego ntabwo biba bibaho ibyo ni ibintu hari umu agent rino kipurumva ntabwo yajya ikina nta muntu wirukiritira uwo bita David Norte muramuzi n'umunyagana wazanye b'abanyagana baje igicumbi ba Ofei na Felix ariko kwiza kuno umuntu utumuntu atazi ibyabo benshi bateye oya uriya niwo muntu uzajya urukiritira iyi timu sinzi hari ikipe ndumva twakwakira n'abantu kuri telefone bakagira icyo bayivuga hari umuntu wari umbwiye ko ariko dukomeza dushimira umwibutsa umuntu wo kuri gatatu ngo ntabwo yamwumvise kuri gatatu ni Noheli wa Espoir n'uwatangaga za penaliti bakinnye na Rose yagendaga